Mana yanjye we! Umva rero nkubwire, Papa Eric, hagarika icyo gisuka cyawe nawe tugende. Uyu mugore atanze mu murima mwa bantu. Ubwo ni bwa bijumba bukera. Gira vuba, gira vuba, tugende ujye kumbomora. Mbega amasanga arirukanka se! Aka kanya ndyamye burakeye. Ako Papa Eric, muri iki gitondo ugiye? Mameri, ngiye gukora. Oya, wapi. Sere, ngiye gukora. Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Niba ushaka ko ndeka kujya mu murima kandi. Ubu se ubu urabyutse iri joro? Reba agasuka naraye nakwikiye neza. Noneho uyu munsi ndahinga mpaka 1000 cy'umubyizi nyicyure. Babe banza unyemurire ikibazo nifitiye rero ubone kugenda. Mbese icyo kibazo kandi wa Aha mugore? Nifitiye ikibazo, babe banza ugikemure. Ya mameri, oya, oya, mbabarira nawe, ndakurambiwe aho bigeze. Ubu urabona ndibwirirwa muri iyi nzu kuva iki gitondo kugera saa 6 ngo ndigiye yuko utaha. Ngaho isaha irashize ati: "Papa Eric, ndagukeneye." Ngaho iminota 5 irashize ati: "Papa Eric, ndagukeneye." Ndagukeneye Urumva nyine. umugongo njye nazawubona None se kweli? wabikora kuzi ko utazaza ubikurikirana? Gira vuba. Oya, oya, mameri, oya, kanjye gukora ibi ngibi, turabijyamo nyuma ya saa 6 mvuye mu murima. Si ubona urya ukagira ngo byavuye? Urabizi uratwite, uba wibereye hano ni ugukubura, ni ukoza utwombo. Si ibyo byonyine, reka njye gukora. Aho byava hose, mbese uragira ngo izavemo nibwo uzumva wishimira? Oya, aka kanya ntabwo ari bwiravamo, ihangane, nyuma ya saa 6 nta kibazo. Kandi ndagiye ubwo ngubwo ngewe. Ako abagabo b'iki gihe ye! One hour later. Ndabona zamuzama ko atari kuza kutuvunisha. Nagiye bosi yamuvunye. Ubwo mbona birukana ni nk'abariya uzi izi saa 2 zigeze ubu baracyari kuyigirana n'umugore we. Ewe. Ibyo ni kazi ko turacyura 1000 cyacu. Reka ngende. Ariko bana naraye naniwe. Nanyweye ndapfa ndamiye. Mungu. Nanyweye none ndumva neza neza byanze pe. Wagiye unywa si ushoboye. Wese wabona wabonye agacupa wowe ngo ugiye kugira ngo nabura kuba ni icyatanje ubundi tutanyweye. Wagiye unywa ibyo ushoboye. Abandi bananze mu murima bose aranyica noneho pesa ubundi agira, ariko nayo ndabona atari yazi. Umeze ute? Nibwo ugeze. Kandi ari ntaneshwa no kuko mutari mwaka. Afasha wariraye. Umunsi bazafatana nibwo uzapfa. Waje kare. Sinaje kare. Waje Naje kare. kare, ubwo nahere haraye ipfa ku mpera. Yego, Mbona ati. ntabwo muri kumbura, nibwo misenza hano. Ni amaso tugira. Eh? Ni amaso tugira. Oya, ariko Urabona tutareba nyine, mbese urabona tutareba. Ako se ko mutari no guhinga neza nka gito? Ibi ni iki? Zambanze mu cyenge kino. Ah, ndabizi iyo turi guhinga niho urya imijonjori ya muno mu murima. Nayo ibya none twituma mbona imbaraga. Ariko hari umugore wawe ntabwo ajya gutekera. Ntugeze tutari kwayo. Eh? Tugeze tutari kwayo. Ariko mba navuye mu rugo ndiye. Komeza uhinga nyine. Mwari mukora. Ah, ndabizi we nk'ubu tugira shahu. Sinda mbi yawe se, sinjya nkubwira iyo ndi izagukoraho do, nuba none itagukozeho uzambwira. Utundi wewe bari bateguye nibyo. Nimugoroba mbaro mbyiza kwe. Nimugoroba abonye ibintu byabaye. Sasa wabyihoreye. Natashye ndimo ndagwirirana n'ubwo numva zikindimo. Ngese ibyo byatumye ngeze izi sasha, byihorere. Mwagiye munywa si Ah, ushoboye. ya. Kuko bamwe zashoboye zose izi, ubundi uranywa ukanywa izo ushoboye n'isi yose wayinywa. Ariko wahura n'iki? Urego yose wayinywa ukayimara. Kevin agire gutya atugurire ikazi. Mbese n'akazi twari kuyisiga ngo dusanze abagore, reka da, ntabwo byari kuvamo. Kwicara tukanyinyira ewana byadanje. Noneho n'agahumbi hano bosi none harama kugira ngo ubyemere. Uyu munsi Aka nimugoroba nakanywereye, aka nimugoroba nakanywereye, ariko bari banyishe. Njye nageze ku isoko rya Ndaburaye, urumva? Banyishe. Nageze ku isoko rya Ndaburaye, mbaguze umufungo w'ibijumba wangahe wa desa. Mbese ubwo ubuzima dusabaye. Ngende mbwira umugore ngo mbiguze icyatanu. Abagore baragowe, abagore barabona Umva ko mana wa mugana, abagore baragowe pe. Oya, none se Ibijumba bya byose urabeshya ngo ubiguze cyane. None se ubu byose wabimubwira ukanywera? Amaze ni kuri hano hari umumerezi njye mbona. Aha, ni ya ndambi yawe. Aha, utakibona. Ninyibona. Ni ndambi yawe kandi Ngo nimukavuge ngo ndambi umuntu naka ajya ashaka cyo kubira. Ese ntabwo nandugira. Ntabwo ujya. Ako se mwa weho umugabo wawe. Ehe, do arayikuye. Uhita utaha, boss aza asange wanatashye, tuvuge ko utahageze. Ariko nawe wese waje kandi. Kumuzana. Action. Paperike. Paperike. Karame mameri. Wowe yatanze mu murima. Ubu se uri kumva nta bwoba ufite? Nese mameri bw'iki? Ko saa sita ntabwo ziragera aho. Oya, njye saa yine zirageze. Uri kumva? Wavuye mu rugo nkubwira ko mfite ikibazo. Bayo tugende ubanze ujye kumbomora ubone kugaruka mu kazi kawe. Wa mugore we, wajya ushyiramo n'ibanga n'abantu burya ngo babimenye. None ko uba ukeneye ko babimenya, niba wanze kubikorera mu rugo uba ushaka yuko babimenya nyine. Ase mameri wagiye umbabarira oya mameri oya sigaho ri. Jya wumva, jya wumva. Gusa uyu mugore we Jya wumva, jya wumva. ntabwo wandebeye koko. None se kandi ngo ngwiki? Na bayo tugende. Tujye hehe se? Tugende ujye kunkorera ibyo numva nshaka, ntabwo akazi kawe kwirirwa uhinga n'ubundi ntayo ukorera ngo nyabone, ntayo mbona. Mwirirwa mu nzoga. Ubu mve mu murima ngo ngiye kuryama Mbese ubundi uri guhinga ngo nze kuyabona, tugende ujye kunkorera ibyo nkeneye, nurangiza uragaruka ukora. Ntimuba mwiriwe mu nzoga se mukanazirara. Mbese ubu turajya kuryama ngaruke nkore. Nta bantu. Ugiye kuryama se? Tugende, uri kumva? Urambomoraho gakeya wongere ugaruke. Wagiye umbabarira ko ugira ngo n'inshuti zanjye zibimenye dukorana. Zibimenye wabanza ko mu nzu bikemuka. Ariko nawe mwese. None se uyu munsi ni njye. Nyamara wagenda. None se ubwo bose yanyirukana nicyo kibazo. None se bose nakwirukana, umugore we ntabwo arakwirukana ra? Si iwanjye se. Ni iwawe. Ahubwo kanjye kwihingira mwana wese ibi se wazabivamo. Mwese nkamungira inama. Wajya ukamukora ibyo uri kugusaba, warangiza kumukorera ukabona kugaruka. Bose muri karaza ati. Ntabwo mbonye umugore ndumye. Ngaha tugende mada, tugende. Ariko ntabwo tugiye mu rugo. Tugiye hehe? Tugiye. Urareba aha turi mu isambu, ureba hariya. Urareba mwa turiya dusaka, tugiye kugenda tubisoreze mwa turiya dusaka, ubundi ngaruke nkore. Ubundi ibindi tubijyemo saa tanu. Harimo uburiro bwawe mu masaka? Turasasa amasaka. Amasaka se wahinze? Tugende mu rugo, tugende mu rugo. Ariko ubu mu rugo ni kure kurusha aho uri gudandarana n'amacupa. None se urabona hatarimo amakoma, turahita dusasa amakoma birangiye. Mu rugo ntabwo ari kure kurusha aho uri gudandarana n'amacupa. Tugende iminota ingahe n'ubundi urahita ugaruka. Ubu ni ngombwa ngo ugende ujye kundinika mu bintu, uze mu bisaka, mu mahwa, mu biki byose hejuru y'iki. Tugende, tugende. Nibanyirukana iri joro sindaguhaye. Niba bashaka bakwirukane, ubundi se urayakorera nkayabona. Urayakorera nkayabona, niba bashaka. None se iriya sukara uragaruka kuyitwara? Ibyo nta kibazo. N'abariya barayizana simukorana. Wa mugore we uzankora, wa mugore we uranzengereje izina ry'Imana. Ariko ndamaze. Ujya ukora ibintu umenye ko ugomba no kubikora ukabirangiza. Oya pe urakabije. Ngaho mbwira nzajya kureba abandi. Kureba abandi ukaca inyuma se. Nuko rero mu gihe wumva yuko udashaka guca inyuma, ujye uzi ukora akazi. Rero Mamerike kankubwira, niho bwa mbere na nyuma tubyara uyu mwana ugiye kuvuka turekere. Njye uyu mugongo wa buri munsi ntabwo nazawubona. Reka reka reka. Niba ubishoboye wirirwa utera se uzi ko utazazera. Oya izindi ntabwo ari uku byagenze, ariko niba ari uku nguku oya tugende, ngaha tugende nkugirire ubundi nigire. Ugire nyine ubundi ujye mu kazi. Naribi tugende. Mamerike ntawe nese ubundi ubu wanatetse byibuze. Ibyo nibyo wabuze. Aha nese ngaho rero genda uzane ibiryo umuntu abanza arye njye mwako kazi kawe maze no guhaha. Mbona akabaraga. Ngaha ngagenda ugire ariko mana yanjye. Umugore ansebereze mu murima kuri ngo ninda harya niba ari uku nguku inda zigenda mbivuyemo, uyu mwana niwe wa mbere na nyuma ntabwo ibi byazavamo. Uzababyara se n'uzababyara? Oya da mameri oya. Iyi ndinkojejeyo, ngaho nagiye kuvoma uje kunkura kuri robine, ngaho ngiye guhinga, ngaho reka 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 reka. Nyine ngaho icara unera pe. Mfera appétit se, banza urye. Kambanze njye pe, sérieux, mba nshonje. Rero ndarya uhagaze aho Oya, ngaho. nako banza uze. Nze ngira utereza. Banza uze, urabirya nyuma. Oya, kambanze njye. Tubanze tugende, urarya inyuma ariko. Oya. Ariko si uyu mugabo we, ese muvanye mu murima ngo uzurye cyangwa muvanye mu murima ngo uzurye? Kambanze njye nyine ngira imbaraga. Wapi, bari tubanze tugende. Uyu mugore Bari tubanze tugende. Hmm? Bari tubanze tugende. Na biriya biryo nsize ze. Byihorere, ndabyanura, tugende, ndabyanura, ariko ubanze ugire. Bye.